guteza umutekano muke muri Kigali. Hari ibintu nyine biri kuba muri Kigali, mu iriya video. Abapolisi bose basaze, bari mu muhanda, bari gukora patrouille. Abari abaturage bose ngo bashaka ayabo, kandi turi kumenya ibyo ari byo. Nari nibereye turi kuri terrain n'umunyamakuru wacu wanjye ari kuma views, ariko njyewe nari ndi kwibaza ni ikihe kintu kiri kubitera, kiri gutuma muri Kigali haba kariya kavuyo kangana kuriya. Nyine nk'uko mubibona, channel yanjye ni ukujya muyigana YouTube, banyita Arubazi Patrick TV Show. Mujye munkurikirana, mukurikirane ibiganiro byanjye bya buri munsi, kandi buri uko mugenda mubona motivation, nanjye nzagenda nzamuka gake gake. Nimara kuzamuka ngeze ku rwego rushimishije, nanjye nzabashimisha birenzeho, mbakore surprise. Ndaremera rero ni ikibazo cyane nari mfite ko nyine polisi yakibanda kuri cya kibazo cy'abaturage, bakareka abategereje gukora imyigaragambyo, kuri iriya myigaragambyo iba muri Amerika no mu Rwanda yarahageze. Rero nyine ndasaba abapolisi bose bana bari guteza imyigaragambyo, babakubite, babakubite koko. Iyo ufata bakiteza imyigaragambyo mu gihugu cya Perezida Paul Kagame, ibyo bintu bibaho ye? N'ibyo bintu biba ari insazi nyine. Mugumye nyine mugane channel yanjye bita, mujye mujya munyandikira no kuri YouTube, mukore subscribe, ndaza nanjye mbagezaho amavideo mashyashya, na like n'amashare na comment. Comment zanyu ziba zikeneye na subscribe. Nimara muri kunzamura neza, turi kuzamukana neza, nibwo nzaza mbatamo ibintu byita show. Tujye twigira kuri terrain, dukamera turi live, murebe ko ukuntu ibintu biba bimeze. Base iki kiganiro cyafashwe na producer bita Big G, uwo ni umuvandimwe wanjye, muza ku mutima. Ariko nyine ndashaka ko basi muri uyu mwaka, tuve muri 2025 tuzagera muri 2026 umuntu afite aho yageze. Turebe ko nyine umuntu twazamurana. Ntukabone video y'umuntu wica amazi ntuyisharinge, ujye ubikurikirana pe. Nyine nicyo nashakaga, ariko ikindi cya mbere cy'ibanze, mujye munyarukira kuri YouTube, TikTok, Instagram. TikTok ni Ishimwe Boss, YouTube ni Patrick TV Show, Instagram ni Ishimwe Patrick. Ayo yose ni amazina nkoresha, kandi ndabashimira ku bwitange bwanyu munkorera. Ningira icyo ngeraho pe, nzabafasha kabisa, mbakore surprise. Muri abantu banjye, ndabakunda cyane, mbahoza ku mutima n'Imana ubwayo biri kubona ukuntu muba munyitayeho. Uyu munsi mfite subscribe batanu, ndashaka ko wenda ndagira subscribe 10,000. Murabimfashamo se? Mumbwiremo, murabimfashamo? Ndashaka ko tuzuza abasubscribe 1000, 10,000, kubera ku bwitange bwanyu. Reka mbageze ino video, mukomeze muyirebe, muyisharinge, mukore comment, mugire ute. Naho ubutaha, ciao ciao.